Ngaho wowe Rusisi uranyurega, vuga ko byagenze, gira vuba kandi. Basanze iwanjye, nta kintu twavuganye, nta kintu nabatwaye. Sinakubwira, banyenzaho, bansaba amayoga ngo nimbahe ku mayoga nahishije, mbabwira ko rwose nta nzoga nahishije. Ewe, sinakubwira. Uyu nguyu aratangira, uyu nguyu muri hano, uyu nguyu. Komeza. Ngo yangurije amafaranga ngo ninyamwishyure, ngo nawe ajye kwisengerera, mubwira ko nta mafaranga yigezamo. Uyu nguyu nyababiri nawe araza ahimba ngo yandageje inyana. Ntayo yaguhaye? Habe gusa koko wowe urumva waragize umuntu inyana kuko ntimunandikirane cyangwa ngo muture n'abagabo mubibamenyeshe. Uriya byanafashe, yarahimbye. Rero nagiye kubona mbona bwa mbere na mbere, ngiye kubona mbona azanye isuka. Shabura, narahimbye, ntabwo Ceceka. twaguze. Hano ntabwo ari mu isoko. Rumetse nanjye nyine nari muragije rwose. Mbabwiye ko muceceka, nimubwire wongera kuvuga ahubwo ndamufunga. Ngiye kubona mubona epfo mu bwatsi wanjye arimo arimagura ibyatsi, ngo arimo arahinga. Ah, ngo twarawuguze, ngo yampaye 20,000 byahehe. Urumetse ko uzi ko umurima ukomeye koko, ukemera gutanga amafaranga yawe nta bagabo bahari, cyangwa se ngo ubimenyeshe n'abategetsi nkamwe. Mujye hino mw'abanyarwanda, uyu mugabo ntimwamukubise koko? Ceceka, ntawe mva nshaka hano. Ni inama. Baramukubise cyangwa ntimwamukubise? Ni inama bagiye. Rusisi nawe ceceka. Bwana burugumesitiri, twaramukubise kubera ko rwose yaduhemukiye, ntawabihakana ibyo ngibyo, twaramukubise. Wowe witwa ndi harya? Njye nitwa muri hano umugabo urasubiranya. Namugurije amafaranga 1000, ambwira ko nagurisha ikawa azayanyishyura. Haba noneho ngiye kuyamwishyuza, atangira kumerera nabi, arahakana, aratsemba, avuga ko ntayo nigeze muha. Hanyuma se wowe witwa nde? Njye nitwa Nyababiri. Uyu mugabo rwose namuragije inka, nyimuha ku manywa izuba riva. Ngiye kumubwira ngo ansubize inyana yanjye ko nifuzaga kuyigurisha ngo nimare ubukene, antera utwatsi, inka arayihakana. Njye nitwa Byanafashe Kirimenti mwene Wanafashwe? Mwene Oya, ntabwo mbyumvise neza, ngo witwa nde? Byanafashe Kirimenti mwene Ruteko rwa Nkoma Amashyi. Sa sekuru zawe nshaka, usubiza ibyo nkubaza gusa. Uyu mugabo twaguze umurima, amuha amafaranga, namuhaye rwose amafaranga 20,000. 20. 20,000 ndayimuha, hanyuma ngiye kuwuhinga arambuza ngo nta mafaranga nigeze muha. Mu kumukubita se mwese mwari mwahuje umugambi? Eh, ngaho bambarize. Buretse, ngaho noneho nimuzane impapuro z'amasezerano mwagiranye, niba hari n'abagabo mubavuge baze kubyemeza. Ngaho wowe muri hano, gira vuba. Umva, agiye rwose Rusisibiranya yasanzwe ari inshuti yanjye, namugurije amafaranga 1000. Mwintera igihe, nababajije inyandiko, niba uyifite vuga, niba ntayo kandi nabwo mbwira. Minisitiri, kwizerana birasanzwe. Nta nyandiko Uretse mfite. Agenda inyamabiri. Nta n'abagabo. Wowe bise byanafa, gira vuba. Mva rwose, uyu mugabo twariho tuganira, tuza kugeraho ambwira ko afite umurimo, nkaba rero rwose nari mukeneye cyane, muha 20,000 byanjye. Waguze umurima nta bagabo bahari? Ndagapfa nabyaye. Nta n'ubutegetsi bwa komini? Narayamuhaye pe. Oya, nushaka we na ryangomera za Nyabingi, ubutegetsi ntabwo buzireba. Mwese mutege amatwi, mwiyemereye ubwanyu ko mwakubise uriya mugabo Rusisibiranye kandi mumukubitiriwe mu rugo. Igishyura cyari cyatwibye cyari Muceceke. Amafaranga Fata amategeko ngiye kubagezaho, kandi wongeye no gusakuza hano, hari ingufu za komini. Imyiregurire yanyu nta shingiro ifite, nta bimenyetso mwatanze. None rero buri muntu agomba gutanga amafaranga y'indishyi y'akababaro, byanze bikunze 3000 kuri buri muntu. Bitatu? Bitatu? Nababwiye ngo iki? Ibyo rwose. Nababwiye ngo iki? Bigahabwa uwagira urugomo, ari we uriya Rusisi.